We bagiye bagahita yisevinga. Ihita yisevinga. Iyo yatangiriye kuri zeru. Ok, nta kibazo, ariko yisevinga. Ntabwo yabura ko yisevinga. Ariko si umukobwa wanjye wo kumwubaha na wa musore wanyu nzi ntumvishe amateka ye ngo ni imbobo, bagenda bambwira ngo agenda yiba ibiki byose. Ni uwo nguwo ashobora se kuba uri kumbwira ko uje gusaba? Uwo ni murumuna we. Uwo ni murumuna we. Gusa niba yaragiye mu kigo cy'ingororamuco, urumva mu muryango wayo wajyana umugore wanjye muzamurira mu kigo cy'ingororamuco? Oya, ikigo cy'ingororamuco yamaze kuva bari bameze neza cyane. None se uri kumbwira uje gusabira ninde? Uriya niwe narinzi w'imbogo ngo yarahindutse. Imana ishimwe, nkambwira nyine. Umuhungu wanjye uje gusabira akamusaba ahaguruke rwose, mumurebe, ni umusore w'ibigango, ni umusore rwose. Ndabona ari umusore w'ibigango. Afite agatuza ka nyir'urugo, n'abatwara n'ibigango. Ni muremure cyane, ntabwo metero wazipima ngo ubivemo. None se muse, umwana wanjye nimuzamwicisha inzara? Ntabwo rwose tuzamwicisha inzara. Reka nsabe abakobwa bacu banzanire ibikoresho. Umukobwa wanjye rero nasanze nta mpamvu yo kuba namubisha. Ibi ni byo muzamuzimanira yageze mu rugo rwanyu se? Umukobwa wacu nagera mu rugo rwacu ntabwo azigera yicwa n'inzara. Inka ziraho zirakamwa, guhinga turahinga turejeje. Umukobwa wacu ntabwo azigera yicwa n'inzara. Ahubwo reka rongere muzimanire ko ubuki bwacu ubonye waba ukunze, reka wongere bakuzimanire. Ubu buki numvishe buryoshye cyane, ntabwo nakomeza kubwihererana njyenyine. Ahubwo se wakanyemerera nkaba nkatwaye nkaza kugasangiza mu muryango wanjye? Nta kibazo rwose, urabizi ko ntacyo nakwiba. Wakoze cyane. Kandi uzare umuryango rero nta nubwo ari niwe gusa, umukobwa wawe yaje guhinga. Iyi bayita mutunga ahubwo urayibona, iyi rwose izabafasha mu kuba wakubasha. Umukobwa wawe rwose ntabwo yazigera yicwa n'inzara, nayo rwose yifasha. Murakoze cyane, munshimire umusaza rwose. Inka yawe ifite rero n'akamashini, dore yaje iterambere. Iyo inka zitabashije kujya kwahira zikagumaho mu biraro, hari igihe rwose ukubita mu ryinyo rya 12 ubundi bikijyana. Reka aka kanya nahita nkwigisha uko babikora, ariko aka kantu rwose kazabafasha kuba mwakwahira. Akasasi ka kandi mbona erega hano i Kigali ntabwo tuba tuzi ibintu, bagahatisha ibirayi. Bagakoresha bashaka ubwatsi. Murakoze cyane rwose. Rwose rero muzehe Gakwaya nabasobanurira ko nta Mwari mwiza Mariko, tukabanza tukaba tumutegerejeho gatoya. None se ko waje inzira mukozi ntibamuvugishe ntabwo kuri twa twuma tw'ikoranabuhanga rwose ubuzima bwagenda neza. Ako kuma k'ikoranabuhanga se hano mu rugo rwanjye ko takagira, kandi umwana wanjye akaba nta telefone, nta kuntu twaba twicaye gatoya. Tukabanza tukamutegereza. Reka ninjiye mu batatu. Iki kivubyi wajya uza akabishaka.